Ku bantu basinzeho murabizi, bitangira wumva ari imyiyumvire myiza, ukumva urasa n'uruhutse, ibitekerezo bikisukiranya, ukumva uri mu bihe byagukundisha gusinda. Ikiba kirimo kuba ntabwo ari ikintu cyiza nk'uko ubyumva. Ethanol iyo ikigera mu bwonko, ahantu ibanza ni mu gice cy'ubwonko cyitwa cortex préfrontal. Ni igice cy'ubwonko wavuga ko gishinzwe ibirebana no gufata ibyemezo no gushyira mu gaciro. Iyo urimo gutekereza ku bintu bigusaba gufata icyemezo, iki ni igitekerezo cyiza, iki ni igitekerezo kibi, ibi bintu ngomba kubikora, ibi si ngomba kubikora, ntibikwiye, cortex préfrontal niyo iba iri mu kazi, niyo iba irimo gukora ibi byose. Ni cya gice cy'ubwonko kidufasha kumenya ko ikintu twagikoze neza cyangwa se ko twagikoze nabi. Aha niho inzoga yihutira iyo ikikugera mu bwonko. Ethanol iragenda ikabangamira ugutumanaho k'utunyangingo tw'ubwonko muri aka gace, aribwo umuntu uzamubona atarasinda bya nyabyo, ariko agahita atangira guhindura imyitwarire. Niba yagiraga isoni atavuga mu bantu, ukabona atangiye gufata ijambo. Ni uko agace k'ubwonko gasanzwe kamufasha gushyira mu gaciro no kumenya ibyo agomba gukora n'ibyo atagomba gukora kaba kinjiwemo n'ibintu bikabuza gukora uko bisanzwe. Umuntu ahita yumva amerewe neza, ari naho bigoranira kunywa icupa rimwe, kubera ko uko utangira kwiyumva neza unyweye icupa rimwe, ukuntu wumva uguwe neza unyoye icupa rimwe, umubiri wawe ukubwira ko ushyizemo irindi kuryoherwa byarushaho. Ikindi kitubuza kunywa icupa rimwe ni uko cortex préfrontal ituma dushyira mu gaciro, ituma twibaza ibikwiye n'ibidakwiye, iba yamaze kwangirika. Icyemezo cyo gushyira mu gaciro ngo tunywe icupa rimwe rero ntikiba kigishobotse. Mu bwonko bwawe, ethanol cyangwa se umusemburo ukora cyane cyane ku itumanaho ry'utunyangingo tw'ubwonko, ni ukuvuga ku ihererekanya ry'amakuru mu bwonko. Kuri buri kanyangingo k'ubwonko hariho recepteur cyangwa se akazone gato gashinzwe kwakira amakuru avuye ku kandi kanyangingo, hakaba n'agashinzwe kuyatanga.